Ndabasuhuje bakunzi mudahwema gukurikirana ibiganiro byacu, aho mugiye muherereye hose amahoro akomeze kubana namwe, Imana ikomeze kuba yabafasha mu byo mugerageza gukora byose. Nk'uko rero mubibona muri sikirini yanyu, uyu ni umukobwa wamamaye ku izina ryo gukina filime, ku mukinnyi wa filime ukomeye hano mu Rwanda, dore ko afite n'abafana benshi cyane cyangwa se akundwa n'abantu benshi cyane hano mu Rwanda. Uyu rero ni umukobwa ugenda ucicikana ku mbuga nkoranyambaga, agenda avugwaho amakuru atari meza habe namba, dore ko inkuru ziri kumuvugwaho ari inkuru ziteye ubwoba. Rero nshuti, ndagushishikariza gukora subscribe kugira ngo ubashe kumenya buri kimwe cyose cyerekereye kuri uyu mukobwa, ubashe kumenya amakuru yose amuvugwaho. Tugaruke mu kanya. Rero uyu mukobwa nk'uko biri kugenda bivugwa cyangwa se nawe yagiye abyivugira, biri kuvugwa ko cyangwa ari kwivugira ati njyewe nabashije kuba natandukana n'umugabo, twarabaye cyangwa se twarateguye ubukwe, dore ko ubukwe bwe bwari ku itariki 10 z'ukwa munane muri uyu mwaka wa 2025, dore ko ubwo yari gukina filime, dore ko bamuhaye role cyangwa se yabashije kuba yakina akora ibintu bitari byiza, bityo hagati y'umukunzi we bibasha kuba byazanamo ikibazo gikomeye, dore ko ari ikibazo cyazamuye intera. Ubu sahizi ubu ntabari kuruvuga rumwe cyangwa se ntabari kuvuga kimwe, dore ko habashije cyangwa se umugabo yabashije kuba yavuga ati njyewe ibi bintu nakubonanye uri gusomana n'abandi muri filime ntabwo nabyemera cyangwa se ntabyihanganira, ubwo n'ubundi ni uro wanje, dore ko ubikorera imbere ya kamera, ubwo se inyuma y'amarido bigenda ute? Nk'uko rero uyu munyamakuru cyangwa se uyu munyamakuru wamubajije ati se wa mukobwa we, se ibi bintu koko nibyo urabyemera? Ntabwo wicuza ibyabashije kuba byabera muri la filime? Dore ko umukobwa yavuze ati sinicuza habe namba. Umukobwa agatangira kuvuga ati ahubwo reka niyamamarize filime yanjye, biriya nabirenze nabyadanje, ahubwo hari abantu baba bashaka kuremeza ibintu. Uyu mukobwa yabashije kuba yahakana ku buryo bwose bushoboka, ariko nk'uko mwabibonye cyangwa se nk'uko mugenda mukurikirana aya mafilime yabo, dore ko ari ibintu byibereye n'amaso, murabibona nk'uko amashusho agenda abitambutsa byagiye byabasha kuba, dore ko byabaye, ntabwo ari ibintu wenda ushobora kuvuga ati ni editi cyangwa se ni ukweditinga, ni ibintu byabashije kuba byaba, dore ko anagenda avuga ati twe dukina ibintu bya nyabyo, nta montage tugenda dushiramo. Uyu mukobwa rero nk'uko yagiye yamamara muri filime nyarwanda, ubwo umusheri we yari yaramuhaye gift y'imodoka, yabashije kuba yahita ayimwaka, dore ko ari naho abantu batangiye kuvuga ati umenya bya bintu byazamuye intera. Rero umukunzi we yahise avuga ati iyi modoka naguhaye ndayikwatse, ndetse n'ibindi byinshi yagiye amuha nk'impano, yabashije kuba yabisubirana. Ariko uyu mukobwa yaravuze ati nubwo yayinyatse nta kibazo, ntabwo anciye amaboko, nzakomeza nkore. Dore ko uyu mukobwa yahise avuga ati ubu nifitiye undi musore dukundana kandi tumeze neza, dore ko anagenda avuga ati nta na kimwe nicuza mu byabaye byose, meze neza nta kibazo, kandi filime zanjye nizeye ko abantu bazazikunda, dore ko yavuze ati kari agace mwabonye ni gatoya, kazasohoka muri episode ya 4.
Rero nshuti twakomeje kubana muri iki kiganiro, nkwibutsa ko niba utarakora subscribe yikore kugira ngo ibindi biganiro byiza tuza tubagezaho bize bibageraho ku gihe. Mwari kumwe na Benjamin, ndabakunda cyane, Imana ibarinde. Ciao ciao.